Kampanyi ugiye kubakira umuturage, ugiye kubaka mu mwobo, ugiye kubaka. Zubaka se uzitondesha. Oya sha, na papa ntago yazubaka nubwo atazi kubaka, ariko byibuze yajya no kubaka muri kampanyi agateye k'umutwe. Ubundi se wese izo yazubaka akazi yagahawe nande? Ndi kubona nawe n'ubu rero ufite sha nako kubaka wese ntawakaguha. Turashize noneho. Uzikorera amashashi wahenewe utari. Sinakumenyeye ahubwo ikintu ubona cyo kubereye. Reka ndabona wibyimbishije ubu kirongo iki nagitema. Umva sha, tubanze twumvikane. Buri hari ukuntu urumva. Reka no. Hari ukuntu umusivili arwana n'umutima batazi yuko yize technique. Ndavuze ngo ziba. Nakwigisha. Ndavuze ngo ziba. Zibira mu mwobo. Ubundi ninde uguha uburenganzira bwo kuba ntabwo rero ufite? Haguruka, ibintu byo kwipfisha wamenyereye. Umva wa mugabo we. Numva iki? Ngiye niba naguhagaritse. Ntayo ufite, ntareba indi yishyura. Wabijyanye se ryari kandi? Va mu nzira hatageze. Umva wa mugabo, wowe komera mukomere. None se ni ahantu wandangira akazi ko mbona usa nkaho ugiye mu kazi? Akazi nkigiyemo, ariko kukurangira ni amafaranga. No kuranga akazi se bisaba amafaranga? Ko numva mwigize ba karyaro rwose. Ni igiki cy'ubu ngubu kizi iki kintu cy'ubuntu ushaka? Ako se ubundi wa mugabo utari umusazi, kuba nkubwiye ngo ndangira akazi bisaba kujya? Ariko sha, uranangira wangiza ugahita unanuka ngo ngende umusazi. Umva wagicucu, umva, ntutume ncumura muri iki gitondo. Kuba nkuhagaritse ngo uze kundangira akazi ntabwo bivuze ngo umangare umere nk'amangara nkuhangare. Witonde. Kutahagaritse se ugahagarika njye? Ese nari guhagarika papa ntareba? Ni uko mpagaritse wowe kuko ugiye ku kazi. Ese ubundi wambaye ute? Ariko Ako kamanze nkubaza ubundi. Mbwira. Njyewe uranzi wapi? Kuki ukunda guhagarika abantu utazi? Impamvu Ibyo ni ikosa. nkuhagaritse ni uko nkubonyeho ibikoresho ugiye mu kazi, sibyo? Wakabaye Njyewe umbwira uti, umbonyemo "Mfite ishansi. akazi." Umbonyemo ishansi. Sinkubonye ishansi, ahubwo nkubonyemo umuyede, kuko wambaye ntabwo nkeka ko uri umufundi. Ntabwo umufundi si ibyo birakureba ubundi. Ubundi si reka nkubaze, ugiye kubaka, ugiye kubakira wesi, ugiye kubakira ibiraro, ugiye kubakira kampanyi, ugiye kubakira umuturage, ugiye kubaka mu mwobo, ugiye kubaka? Zubaka se uzitondesha. Oya sha, na papa ntabwo yazubaka nubwo atazi kubaka, ariko byibuze yajya no kubaka muri kampanyi agateye k'umutwe. Ubundi se wese izo yazubaka akazi yagahawe nande? Ndi kubona nawe n'ubu rero ufite sha nako kubaka wese ntawakaguha. Turashize noneho. Ese ubundi reka nkubaze, ibyo bikoresho Umbaze. ufite, oya itonde, ibyo bikoresho ufite, urumva ufite ingofero, ufite imihoro, ufite amabaga, ubu no mu ibaga ntihabuze n'ibindi bikoresho. Ubundi ukora muri kampanyi? Njye ndikorera. Subiza icyo nkubajije, ukora muri kampanyi? Ndikorera. Urikorera se? Urikorera ibitumba, urikorera amabuye, uri cyokoze? Uzikorera amashashi wahenewe utari. Sinakumenyeye ahubwo ikintu ubona cyo kubereye. Reka ndabona wibyimbishije ubu kirongo iki nagitema. Oya, sandara hizo ntoki. Itonde muvandi. Nitonde ibiki? Wowe uratangira abantu wangiza igajanye ukibyimbya uzi n'ibindi. Umva, tuza, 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 utanantera igituntu, kuko ndumva uri gukorera nk'aho urwaye igituntu. Witonde. Urumva, kuba nkwatse akazi ntabwo bivuze ngo ndamukire nk'umwaka, urumva? Ahubwo reka Uretse ho gato. Kasongo yeye mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala ubu yeye. Komera. Ubundi uyu munsi, ubundi buri munsi iyo ngiye kuva mu rugo, mva mu rugo nsenze ati: "Mana, umfashe hatagira umuntu nkubita." Umfashe ahubwo udahura n'umwaku. Ariko umukandara mfite uyu munsi ngiye kuwukoresha. Umva sha, tubanze twumvikane. Hari ukuntu urumva? Hari ukuntu umusiviri arwana n'umudimo batazi yuko yize tekinike. Ndavuze ngo ziba. Ndavuze ngo zibira mu mwobo. Ubundi ninde uguha uburenganzira bwo kugira ngo umenyere bigeze aho ngaho? Nciyeho uranangiye unyibyimbishije none utangiye no kumva. Ubaye umugabo rero. Wabyimbije ituza. Agatuza kabaye karwe. Akosha ubundi uri kwireba. None usanze ndi kwirebera mu ndorerwamo. Witonde. Uzi ko ufite umwaku. Ushobora kuba nabura rero ufite. Haguruka. Ibintu byo kwipfisha wamenyereye. Umva wa mugabo. Numva iki? Ngiye niba naguhagarika. Uhagarika. Ahubwo se wa mugabo asibiki ntiwanyigizaho danjye unyigiraho umusore. Wakitonze. Nitonde ibiki? Umva iki? Basi mbabarira. Mbabarira nyine nagukereje. Noneho uremeye. Ubwo rero bitewe reba uba akazimba nkasoje bitewe n'igihe na Mariya hano ngaha unyitindwa unyigiraho danje. Ugomba kumpa amafaranga kugira ngo nkureke. Nayo mfite. Ntayo ufite? Ntarebe ndiyishyura. Jesus! Wabijyanye se ryari kandi? Mu nzira hatacyo.